Njye simburana umugabo nami ibyanjye, ubundi kuba umugabo wanjye abyihorere. Mu ntege amatwi batubone amakuru, uyu mugore yariye abana. Ku ruzuba rwa Kasamutwe, turi mu isantire yo mu Busenyi iri mu kagari ka Kinyana, mu murenge wa Rusororo, mu karere ka Gasabo. Imbere ya salo ikoreramo umugabo witwa Kimonyo Francois Saveri, havutse imvururu zitangijwe n'umugore witwa Uwimana Francine, ngo wigeze kujya mu rukundo n'uyu mugabo rubumushyuhira, bombi banasenya ingo zabo baribanira, ariko ngo bibi byagaye gato gusa. Kuri ubu uyu mugore arashinja uyu mugabo kumurya utwe akamuta, none ubu nawe ngo nta gahenge agomba kumuha mu gihe adamaraye mu byo yaruhiye we yandagaye. Turabana, tumaze kubana afite amafaranga, mushingira salo, salo arayirya, nkagura amagare, amagare akayarya, tugakora andi masaro akayarya. Ubwo rero njye ibyo byo kunzanaho ubugegera ari ibyanjye, njye nkabaho nabi ntabona aho nshishuro sinjye. Ntabwo nshaka kwicwa n'inzara hejuru y'amafaranga yanjye, najyamo amafaranga ndye cyangwa ibyanjye. No ku bana we ntashaka gutunga urugo, ashaka kubaho nk'isongi nk'uko amaze gushaka abagore bane abarya ibyaba bata. Ariko niba yarariye bane, ngeweho nzamuhagamo. Atibwire ngo hariya abo baratuzanye, ngo yibwire ko njye nzatuza. Njye simburana umugabo nami ibyanjye, ubundi kuba umugabo wanjye abyihorere. Niyanga ni amahoro, n'ubundi tuzagirana ni uguhora, n'ubundi duhora turwana. Uyu mugabo Kimonyo Francois Saveri ntahakana ko yabanye n'uyu mugore, icyakora ngo batandukanye ku bushake bwe, none ubu ngo arashaka bongere babane ku ngufu. Uriya mugore twigeze gusa nkaho duhuye, ariko duhura afite umugore w'isezerano, nawe afite umugabo w'isezerano, tubanaho igihe gitoya. Arangije aravuga ngo arashaka ko dutandukana, kuko ngo umugabo yari afite yari amaze gutabana avuye mu rugo agiye. Aravuga ngo arashaka ko dutandukana ngo akisubira mu bana be. Ubwo mbese yaravuze ngo ntitugabane ibyo dufite, ngo yigendere asange abana be, kuko ngo umugabo yari afite mbese yarabataye, nawe agiye gushaka undi mugore. Ubwo mbese ngewe nubwo ntahise mbyakira, ariko yaragiye azana ubuyobozi bw'umudugudu, buraza butugabanya ibyo twari dufite, umugore asubira iwe, ubwo nanjye nsubira iwanjye. Kugeza na n'ubu rero we nyuma y'imba yarabonye bimucanze, aragaruka ngo nongere mutunge. Ubwo kuva ubwo nafashe umwanzuro wo kubyanga, nibwo ari bugumya kungendaho ngo nimutunge, nimugire umugore, nimugire umugore. Hari abaturage batangarira imyitwarire y'uyu mugore, bamwe bakanamunenga bahereye ku kuba ngo yarasenyeye urugo rwe ku nshoreke. Uyu mugabo yaje mu kazi, uyu mudamu nawe yari afite umugabo w'isezerano, noneho yaje kwikundanira n'uyu nguyu, amukura mu rugo rwe. Birangije uyu nguyu babana gutyo, bigeze aho ngaho ntabwo tuba tuzi ko baba barashwanye iby'abagore n'abagabo. Abayobozi barabafasha, uyu nguyu bamukura mu mudugudu, uyu nguyu awugumamo. Ubwo byari mu buryo bwo gukemura ibibazo. Yafashe umutungo we arawangiza, awujyana mu nshoreke, azi ko yabyaye muri rwa rugo. Mwabyumvishe? Yabyaye muri rwa rugo, umutungo yarawusahuye, none gutahangana niyo habara ryiwe ku muhanda. Yari ayoboye yuko ari gusahura abana be, ariko ntiyaganganye n'umuntu ngo twanakuzaniye ibi n'ibi n'ibi n'ibi. Nawe yatakaje imbaraga ze, bro. Natuza kubera yuko niwe wabyikururiye. Yaza kumenya ubwenge, ntabwo agomba gukora kosa ngo afate umutungo wiwe awuhereze rubanda. Izi mvururu z'uyu mugore wishyuza umugabo ashinja kumurira imitungo baremeranyijwe kubana nyuma bigahinduka, ni ikibazo abaturage bemeza ko gihangayikishije, ndetse ngo cyanabyara impfu bikomeje uko. Babanyeho, turabizi babanyeho. Ukuntu baje gutandukana, mperuka bari barashinze salo, sinzi uburyo bayisenye. Nabonye umwe ari ukwe n'undi ukwe. Gusa nyine uyu musaza akora hano muri salo, iyo umubyeyi avuye mu kazi ubona asa atera amabuye, agira ute, ngo yamuririye amafaranga. Ubwo rero urumva ni impungenge ku bantu, tubona harimo uwavamo akaba yakwica umuntu cyangwa akaba yamukomeretsa. Twe tubona twebwe umutekano wacu ari mukeya kubera abo. Mu gihe uyu mugabo atemera ko yariye amafaranga y'uyu mugore, umugore nawe akavuga ko imibereho mibi arimo yayitewe nawe, abaturage barasaba ubuyobozi kugira icyo bukora mu guhosha no gukumira ibindi iki kibazo cyatezana, cyane ko ngo binabahungabanyiriza umutekano. Niba udashaka kuntunga rero, uzampa amafaranga yawe. Dieudonne Nshimiyimana, TV1.